Reka twongeye tubaye ikaze mu kiganiro igihe sports yo kuri uyu munsi. Turagarutse tugarukanye indi ngingo, tugiye kuganira kuri kipe y'igihugu Amavubi, niyo tugiye kugarukaho kuri uyu munsi. Iruka rero guhamagara yatanze ubutumire ku bakinnyi bakina hanze mu gihe tugitegereje kumenya ab'imbere mu gihugu. Na Amavubi agiye kwitegura imikino ya gicuti, azaba ari umunsi n'ubundi wemewe wa FIFA cyangwa se international break. Ni urugendo izakorera muri Madagascar, urwa mukuru Antananarivo, gukinaho yo imikino itandukanye. Hariyo ibihugu nabyo tugenda tugarukaho, ndetse n'indi mikino nk'ibisanzwe. Ndi kumwe na bagenzi banjye, ari Tony, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Umeze neza? Umeze neza cyane. Yego, tukagira na Dukuze ku rundi ruhande, nawe rwose ndabona ameze neza. Ya, ntacyo nshinje Imana. Yes, nyuma rero yo kubaha ikaze, reka tuhite twinjira no mu kiganiro cyacu tudatinze. Tony, wenda wabibonye ku muntu wese, ni inkuru navuga ko Dukuze yatayemo abantu. Irekura sinzizo. Radari ze nyine ziyimugusha. Nagiye mbona ku mbuga ngo nyambaga umuntu wese uri kwirahira akayivuga ari guha credit uyu mugabo. Ubwo nuko nguko bimeze. Ni nayo mpamvu rero tugiye kumwifashisha atubwire nayo Mavubi. Ariko mbere yuko tujya kuri Dukuza, tubwira uko operasi imeze, niba ndayita operasiyo cyangwa iki, reka duhere wenda kuri Tony adusobanurire gato se aya Mavubi ubundi yahamagawe yitegura iki. Wari warubikomojeho ni imikino ibiri ya gicuti u Rwanda ruzakina muri uku kwezi kwa gatatu. Ni ibisanzwe ko mu mwaka runaka, umwaka usanzwe cyangwa umwaka w'imikino, ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA rigena igihe amakipe y'ibihugu ashobora guhura, abakinnyi bagahura bagakina imikino ya gicuti cyangwa se bagakina imikino mpuzamahanga y'amarushanwa. Ni muri urwo rwego rero muri uku kwezi kwa gatatu, nyuma y'ibyumweru mu Rwanda, nyuma y'umunsi wa 24 wa shampiyona, imikino izahagarara. Ndavuga ku bakinnyi b'imbere mu gihugu, kwa mushonga b'imbere mu gihugu umupira w'amaguru, ahubwo hakurikira ikipe y'igihugu, aho Amavubi azakina imikino ibiri ya gicuti. Impamvu ni uko, nk'uko mubizi, mu mpera z'umwaka ushize u Rwanda rwari rwatangiye urugendo rwo gushaka icyo gikombe cy'isi cya 2026 kizabera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri urwo rugendo u Rwanda rwakinnye imikino ibiri ibanza hamwe n'ikipe y'igihugu ya Afurika y'Epfo ndetse na Zimbabwe. Kugeza kuri ubu ngubu u Rwanda ni urwa mbere mu itsinda, rufite amanota ane nyuma kunganya na Zimbabwe gusa ku busa, ndetse no gutsinda ikipe y'igihugu ya Afurika y'Epfo bitego biri ku busa. Urwo rugendo rero ruzakomeza mu kwezi kwa gatandatu. Mu kwezi kwa gatandatu u Rwanda ruzaba rufite imikino ibiri hamwe na Benin ndetse n'ikipe y'igihugu ya Lesotho. Kugira rero ngo Amavubi abashe kwitegura iyo mikino yombi, abakinnyi bamenyerane kurushaho, dore ko n'umutoza ni mushya, nubwo yatoje n'imikino iyo ibiri yabanje. Ni muri urwo rwego rero agomba gukinwa imikino ya gicuti. Amavoka yaratekereje ko yajya gukinira muri Madagascar nkuko waruna bikomojeho. Yego, ni iyo mikino ibiri ya gicuti, harimo umukino wa Botswana, niyo kipe bazakina bwa mbere. Ndi kubona ari tariki 22 z'uku kwezi kwa gatatu, mu gihe nyuma y'iminsi 3 tariki 25 u Rwanda ruzongera rukine na Madagascar. Ubwo ayo makipe uko ari atatu, hari yongera ikipe y'igihugu y'u Burundi. Byumvikane ko match y'u Rwanda n'u Burundi niyo tutazabona. Hanyuma Duku, aba n'abakinnyi 16 bakina hanze y'u Rwanda bahamagawe, wenda tubanyuzemo. Ubwo ni Manzitsiri wa RHD Tripoli yo muri Libya, hari Ntwari Fiacre wa TC Galaxy yo muri Afrika y'Epfo, hari Bizimana Jihadi wa kuri Vibas muri Ukraine, hari Mutsinzi Ange nawe yahamagawe, hari Byiringiro Rage wa Sandviken, Imanishimwe Emmanuel bazinga Mangwende, Rafael York yagarutse, Nchuti Inosa nawe bamuhamagaye, hari na Gitego Artile ukina muri AFC Leopards, ndetse na Simomana Patrick wo muri Gor Mahia, aba bombi mu gihugu cya Kenya. Hari Niyonzima Haruna kapiteni wa Al Town yo muri Libya, hari Rubankuka Steve, akaza Winston Maxime, ndetse hari na Mugisha Boniri, hakaba Birama Hirabedi na Hakim Sahabu. Aba bakinnyi 16 amasura wenda atahirukaga ni Haruna Niyonzima, wongeye kugaruka, nabonye birumvikana yagomba kwita yiherera amapaje y'imbere, kapiteni w'igi
navuga umwe kapiteni ukomeye cyane bimazemo iminsi ari na umaze gukina imikino myinshi mu ikipe y'igihugu Amavubi hari rubanguka Steven nawe ni yaraherutse na Biramahira Bedi na FA York wenda tuganiye kuri aba 16 ubu na wasigaye cyangwa se uko duhereye kuri aba ngaba mbere yo kujya mu byasigaye aba ngaba urababonuta ya muri rusange na masura ari familye cyo n'icyo ni cyambere wenda abanyarwanda benshi bari biteze kubona ko hashobora kuza abakinyi bashya kandi cyane benshi bavuga bati this time dushobora kuzabona amasura mashyashya urabizi ikiganiro niwe ari nk'ikiganiro cyangwa se ari bavuga ko ari guhura aba itangaza ko ryawe n'umutoza kipe y'igihugu iratangaje ko arabakinyi 45 arimo arakurikirana abantu bumvaga ko arabakinyi bandi batari bakageza mu ikipe y'igihugu cyane cyane abatarigeze baganirizwa amazina twumvaga abakinyi bakomeye abo wawe ni Kamanzi bageze gutekerezwaho abakinyi bakina muri za championa za mu biro mu kinyo kina muri Norvège abakinyi batandukanye ubona ko abanyarwanda banyoteye kubona mu ikipe y'igihugu batari babona wenda ikintu cyaje kubaho nukwibaza se nuko ari match amikare ese nibyo arikwa byiza bamagaye ni match amikare kugira ngo babentegere mu ikipe y'igihugu cyangwa se bamugane ibiganiro cyakomeza nubwo tutaza babigeze n'icyo umuntu yakwibaza kuri abo bakinye bigeze hehe ko bimaze igihe bivugwa nibirakomera nibiragenda gute icyo ni cyambere amasora yo nasanzwe n'abakinye byibara bageze kugera mu ikipe y'igihugu ntago ari abakinye ndasanzwe bamagaye ko byibara bageze kugera mu ikipe y'igihugu ariko ugiye kuri ama profile y'abo bakinye narimo nk'abatunguranye nk'uko bikomojeho nka Haruna Niyonzima mukiringiye kugangiye wagize impano no kurusha abandi na consistent kurusha abandi bakinyi benshi hano mu Rwanda kubyeye natana na consistent ashobora ko ari we wa mbere wahojeje ariko anafite n'impano cyane afite n'ikintu ubonye na leadership ye ni ikintu kiri ku rwego rwo hejuru ariko ku bwanje atagakwiye kuba kiza mu kipe y'igihugu atari uko ari umukinnyi mubi atari uko wenda atagize afashe ikipe y'igihugu nk'uko ntago nemeranya n'abantu benshi bavuga ngo nta kintu yamare ikipe y'igihugu yarakimariye cyane mu gihe yari ahari yagize ibyago byo gukina n'ikipe wenda idakomeye gukurikije nataraye ariko niwe wagakwiye gufatiwe ya mbere agasezera wanza agora n'abatoza n'abakurikirana hafi umupira bavuga bati kuki adahamagarwa yagakwiye gufatiwe ya mbere agasezera igihe cyaragikinnye hakwiye gutegurwa iyo transition yo gutegura umusimbura kandi ibyo byari birimo hari abakinnyi benshi twarabonye nk'umwana Sahab mu bakinnyi beza bigaragaza ku mwanya we uyu mutoza ahisemo gukina satira nk'uko ari unakina hari Rafael Roque wagarutse mu bakinnyi we mu mikino kimwe ikipe y'igihugu yagiye gukina neza hakiyongeraho na Kevujo Kiniyorode yari abakinnyi batatu ko bahari uhita ushaka uburyo hari na za fitinga muri system ukayibura kandi nk'umukinnyi ufite izina nk'iryo afite kumuhamagara azaza kuza kuri bench kapiteni w'ikipe y'igihugu nagarakurwaho abari Jihad baramushyiraho temporary ariko birazwi kapiteni ari Haruna nta wamukuyeho aho ngaho bitewe se aje nyine muri iyi cadre ni igitutu cy'umutoza kuko muri iyo nama nawe yakomojweho kapiteni Jihad ntazagaruka undi bizagutungura namuhagira hamagawe bakaba babaye ubwo batanu bashobora gukina ku mwanya umwe kandi bose banabanzamo abantu uzicara n'ubundi bizaba ikibazo kurusha igisubizo cyo ni cyambere cya kabiri nibaje ni abakinnyi 16 bakina hanze umutoza ejo bundi muri icyo kiganiro yavuze ko impamvu yase hari abakinnyi uzi ko basezerewe mbere yo ku Rwanda rukina na Afrika y'Epfo aravuga ati ngiye ntagunda kugira squad bakinnyi benshi ntaribuze gukoresha bivuze ko ubundi babaye benshi ko ari imikino 2023 nibo benshi banaritora mu irushanwa ubwo yabivuze ko muri nibo hamagaye 16 bakina hanze hasigaye imyanya 7 yonyine mu bakinnyi bakinnye mu gihugu niyo yabisigaye yonyine mu bari buze kwamara kuko noneho umwanya uhari mu guhamagarwa kireka byanze byo guhamagara abantu ubuse bazazi kubingweza mu rongo gahita barekurwa n'ubundi ni cyumweru cya FIFA kibari cyumweru cyose cyateguwe n'ubundi bakinnyi bazaba bagakina izo match ebyiri nabonye bazagenda kuri 16 ubwo ni 16 na 18 gutyo niba match zizarangira ubwo muri weekend zari ku itariki 9 ubwo camp zatangira ku 10 ku wa mbere cyangwa nako ku cyumweru ku 10 cyangwa kuri 11 kereka niba hamagara abakinnyi kuza gufasha imyitozo mbere uko abandi bazaza kuko abandi bazaza muri weekend itaha nibwo amakipe azabemerera kubarekura FIFA yemeye gutanga go ahead yuko amatariki yayo yageze amakipe agatangira gukina kireka ari cyo ngicyo naho ubundi bivuze ko abakinnyi bazasigara mbere mu gihugu ari barindwi kuko ntabwo hamagara umukinnyi wo hanze ngo azi nurangize umusige mu Rwanda wa muhamagaye wabivuze ko umutoza abayabonye ko barusha abo hanze ariko ni match za gicuti tujye tubona umuntu ahindura cyane niba wahindura amakipe se wagira atatu kuko urumva ni match ebyiri za gicuti ari uguhindura wahindura amakipe abiri ni 23 nyine 11 n'abanyezamu batatu ubundi ko bigenda bari 23 kandi umutoza ejo bundi arabivuze kereka niba yarisubiye sinzi ko u Rwanda ruzajyana abakinnyi 30
muri Madagascar gukina match ebyiri zizakinwa mu minsi ntago byashoboka ntago biragoye ntanubwo byaba bisobanutse ubwo rero nka nibaza iyo myanya 7 isigaye irahatanirwa nabandi bakina imbere mu gihugu kuko nicyo cyo kwibaza buryo abantu batatekereje none bazamureka ubwo harimo abanyezamu babiri kuko bamagaye umunyezamu oya hano harimo babiri ubwo no munyezamu si babiri bahamagaye harimo abanyezamu babiri harimo umwe Alfia Kare nuri yabo muri Saint-Gilles waze yego Harimo abanyezamu babiri ubwo asigaye Maxime nibyo wese Maxime ubwo asigaye umunyezamu umwe yego asigaye umunyezamu umwe urebye muri championa n'abandi batandatu b'imbere n'abandi batandatu b'imbere ubwo muri batandatu muri championa se nk'umunyezamu uri ase nka Dolphe ko niwe muntu wigukira muri Sigali Pierre nagikina cyangwa se wenda na Gad uheruka nta n'umunyezamu mu Rwanda bavangure ngo ari gukina na Gad ntabwo aheruka gukina muri Muzanze urumva na Adolphe cya Adolphe cyangwa umunyezamu umwe bakaba hagati ya Adolphe na Pierre Adolphe kuva yagera muri Sigali ndumva yarakinye aciyemo nka match nk'imwe byera atarabona ibyangombwa ariko kuvuga izeruka zose n'uri gucatsa aba rugo n'umunyezamu umwe abinyuma bo bari buze kuza kuko urumva hari abinyuma mu mwangaha harimo umutsinzi yanje na Manzitsiri na Mangwende urumva ibinyuma biruze kuba benshi nyine rwanga bo imbere mu gihugu babara abo batandatu baziyongera kuri iyo kipe naho ari biganzamo abinyuma hari harazamo umurengo utazabura ku ruhande rwa haza n'undi nimero kabiri kubona ngo bazahamagara umwe aho ngaho nta nimero kabiri urimo ubwo ashobora kuba ari niba ari Serumogo ari baraza kujyana haza undi mutsinzi uzajyana na Mangwende kuri gatatu gukuri kose zava muri ora bape ni bari hagati ya Christian na Claude umwe muri bo ubwo bamaze kuba ubwabo bamaze kuba nk'abane Kevin ntago yabora ari numubanza w'umuhire Kevin mu kibuga hagati na kuko sefu yasubiye inyuma nika ko no guhamagara ibintu guhamagara Steve na Jihad bazakina mu kibuga hagati hari n'ubundi bonero ushobora kubasinda ko mbona sa ubwo wagira ngo hari abatazitabira ubu butumire nabyo nkeka ko baba biteganyije akazamo no kugira no ndetse batazitabira hari n'abashobora kuba baza bagasigara uko byagenda kose ariko iyo yaba ari ibara wahamagaye umukinnyi umukuye hanze byo ukishyura amatike rero ibindi yangiza ukamusiga byaba ari ibara rikomeye kuko umutoza aba yarabonye aba bakinnyi n'ubundi bakina mu Rwanda aba bazi niba hisemo ko wenda somo na Patrick Pape asanga abakinnyi bakina ku mpande hano mu Rwanda batamurusha nako abarusha nako ubwo yivuze ko hagati ya Mugisha na Baka umwe azasigara umwe muri APR sibo bari basanzwe bahamagarwa ubu Arsene we nibwo kitangira kongera kugaruka yaruka guhamagarwa kubanza kugiye cya wa mutoza wagiye ariko uretse ko ngiye ku ruhande rwanjye mbona nuko wenda rimwe na rimwe dusanga ikipe y'igihugu yacu byoroshye kuyijyamo abakinnyi ntabwo ari abakinnyi barenga batanu bari ku rwego rwo gukina ikipe y'igihugu muri shampiyona mu bakina mu Rwanda ubwo nawe ngo batubwire kuko ni batandatu baba bahe kuko biri kose biroroshye ko wazaba ni batandatu bari buze kwiyongera kuri 16 ni barindwi ubwo ni umunyezamu umwe nawe navuga ngo azajyamo kubera ko bayigomba kuba batatu kuko simbona icyo agiye gufasha mu gihe wenda nta mvune yabonetsemo ntabwo ari uwaba ugiye gukina kuko uretse kuko ari n'imikino gishize urumva akaza n'umuntu umukinnyi umwe wo ku ruhande ibumoso na babiri b'iburyo umutima w'ubugarizi nawe ashobora kujyamo abandi nka babiri kugira ngo byibuze wenda babe bane mu kibuga hagati nyeka ko mu myanya yose ndavuga kuri nimero 6 nimero 8 na nimero 10 ntabwo ari keneye abakinnyi barenze babiri cyangwa batatu noneho no mu mpande naho bashobora gukoresha abakinnyi babiri cyangwa batatu mu busatiriziho bashobora gukinira umwe cyangwa akamwihorera bijyanye nuko afite igitego oya sinya ko musatiriza rwa bazahamagara nawe oya nta musatiriza nawe nawe byo ahubwo umugani ahubwo urebye Tony yarangiye kuhagana kubera ko avuze abaxiale babiri bo muri axe babiri kongera n'abandi babiri b'iburyo ubwo ni bane n'undi ugufasha mangu yende batanu ubwo baba arindwi akahita ashakamo n'abandi babiri imbere hagati nyine ngiye mbona ari Kevin abo hagati Kevin na Mugisha Gilbert ko ntago ahita ava muri national sabo ngabo si babiri se babaye abandi baza abandi umubona wa usigaye abandi baza bakabikira abandi bahamagarwa bazasigaye byabivuze ko muhagira n'asigira gusigara nabandi bahamagarwa abandi bazasigaye abandi imyitozo bagasigaye yego gufasha imyitozo ko bazahamagara ko biri kose kiracyo cyumweru niyo amavuza ajya muri camp ku wa mbere kiracyo cyumweru nibyo bazahamagara nabandi nka 20 ahubwo ariko bazakuramo batanu barindwi kuko biri kose abangaba baje
ntago muri Madagascar azaramusebaje cyo baramutse byo bahageze abangaba bose ka 16 Haruna n'abakwiye gusigara ni nacyo nge navuga ko ari nacyo kintu kiza cyaba kibaye kubona byibuze abakinnyi bake bashobora guhatanira imyanya mike isigaye aho kugira ngo umuntu yumve ko uyu munsi yakinnye umukino mwiza ejo tumubonye mu ikipe y'igihugu bituma bamwe birara kumva ko yamaze kugerayo wabonye ko mu minsi yashize twabonye abakinnyi umukinnyi araza gukina umukino umwe bamwe bavuga nko kuri Arsene wa Lyon Sport ati y'ikipe y'igihugu giye guhamagarwa bituma ubona araza gatsinda igitego araza kagira gute eje gahamagarwa tukabibona kuri bamwe bamaze kugera mu ikipe y'igihugu urwego bariho rusubiye inyuma urugero wenda nka Mugisha Gilbert iminsi yashize wabonaga ko ntari iminsi yose kuva yakira muri national ntago arongera kuba Gilbert ntabwo tubabona ntibe nawe ahubwo umuntu agakoze ahubwo umuntu bita ko ni ibibazo cyane Didier wa police yara amazi iminsi yaranavunitse we naravunitse wanagira kuko we narubwo agize umusaruro uri Mugisha yari ku rwego rwo hejuru yatsinze amaze gutsinda ibitego biri mu mukino nk'itatu yaruka muri national yari umukinnyi mwiza ariko nka Mugisha nka Didier ubukivuga uti aracyari mutoya aracyafite byinshi byo kwiga wenda zanateri ariko nkoze mu Mugisha ari hafi kugira hafi imyaka 30 wari umukinnyi ugomba kuderivering ubundi buri munsi ibyo bamusaba ubwo nabo bakinnyi tuvuze muri rusange bakinemera mu gihugu kubera iyo liste yahamagawe bahamagawe nabonye biganjemo abasatira harimo amaze igihe bataza kuko harimo nka Biramahira Bedi uri gukina muri Songo umukinnyi uri Songo nawe ari kwitwara neza ariko umukinnyi inshuro zose yakinnye mu Rwanda abantu benshi bagiye ni abantu benshi bavuga bibaza ati ubundi ni gute ashobora kuba afite ngo mu agent mwiza kuko hano mu Rwanda nta performance nta mwaka we nyine tuzi wo mwaka uvuga uti ni Biramahira Bedi hano mu Rwanda keretse umwaka umwe yigeze gukorana na Bedi na Daniel Usengimana muri polisi kandi nabwo ntago nyine rya bindi bihambaye ntago byari cyane kuko umunani yarengeje kuko urebye nka Dani ntago amuratinga cyane ariko byiburagize igihe aba top scorer gera inshuro nka zirenze imwe arigaragaza bamwagire ariko yakeve uyu mwaka ariko nta muntu uzu umwaka wa Bedi mu Rwanda ati uyu mwaka rwose wari wa Bedi araza kenshi muri mukura byaranza yesigari biranga polisi nibwo yagiyageje reka ariko wenda twizere ko ameze neza muri Yudisonga ari muri Mozambique ubwo numwe ubwo urumva ari yongera kuri gitego Arthur we uri kwitwara neza muri Kenya ariko banavuye mu Rwanda muri Marina arimo aratsinda ibitego akaza ubwo ngo nchuti inosa wongeye kuheruka n'ubundi guhamagara mu kipe y'igihugu nago umutoza ahita mureka gusa igihe ari cyo nuko mu bintu yatangaje umutoza yavuze ko akeneye mu bantu bihutirwa ashaka umwataka umwataka ufite profile nk'iya nchuti urumva ngo ufite imbaraga ngo nagashaka we ntagakunda bataka bari soft batoya ni kuwavuga bananutse ariko mvyita wenda we ashaka bataka bafite ibigango ngo ashaka kugonga abadefense ariko bari na clinic urumva ngo usa nka yubakitse nka nchuti ariko umurusha ibijyana technique zo mupira afite baro gutekereza cyane uretse kuri ngo ubu ntago bahari biragaragara ko badani mpamvu wenda utanatekereza ko bari abayanike cyangwa ba bamugunga kuko namugunga n'impamvu yamusize abo bande bamugenzi ntagara profile ye niho mucuti yagarutse ubwo harabedi akaza na Arthur ubwo naragushobora gushobora kugenjika cyangwa guca ku bande cyangwa bakina kuri attaque na bapapi bose bashobora guca ku mpande iramose ya papi nayo sinzi igihe tuzayibyariza umusaruro kuko ivuga ko afite imoso nziza kuriza kuri ubu za kuri ubu ntabwo turayi enjoying byanya byo mu kagwa ko yose kuri ubugitegereje n'imyaka ishize yana shimishwe rero nuko Steve yagarutse ameze neza yego yigeze gukina umukino mwiza kuri Bene kuri match yabereye kuri Carpe Stadium nubwo wenda icyo gihe yahise asimburwa kubera ko yaramaze kubona ikarita y'umuhondo mu gice cya mbere ariko yaragize umukino mwiza anafusimbuye nibwo Bene yahise atakurwahandira nishyura naho neza ngo akivamo mu gice cya kabiri n'umukinnyi beza banakira amakipe akomeye ashoye kuko na Jade nabonye yarazamuye urwego bose yarazamutse cyane ati yatameze neza cyane neza urumviye Mediane sinzi kubonera ahagaze Rungobo Casemiro ko yabahagaza ariko igihe ari cyo nemeza nuko safe for sure ko yarasubinye ubyaje ku rwego yarariho kiragiye ntabwo byabura kuko kurebye n'umukino wenda bakinyeje ubundi n'ikipe ya police nibyo n'umukinnyi mukuru ariko ubona ko urwego rwa shampiyona yacu rimwe iratubeshya bitewe n'abakinnyi ejo bundi ariwe wa mukinnyi mukino mwiza kuri Afrika y'Epfo nabyo ni ikintu kibazo cyo kwibaza
kandi yo continuity bikeneye ibikeneye muri national ari yubona n'ubundi muri club byagabanutse ho gato ariko national bitewe n'ibyo umutoza gushakamo akavuga ati ndabongera kugumyuka delivering akongera kanagwamaga yahamagawe ku munota wa nyuma yari yasizwe n'ubundi mu bahamagawe yahamagawe banze kuko babonere batabonetse ni babo yego bonere batabonetse harya nje naha kuri liste ndi icyo ngicyo uvuga cyabatabonetse nje n'icyo ndi guhamahirwe aya aya nje ikintu cyambere mushe byarambabaje muri rusange ariko this time umukinyi wazahamagara kongera guhamagara mu Mavubi akabura ashatse wete banamure kuko igihugu ni igihugu igihugu ntago ari nka club nta muntu kinisha igihugu agwa guhamagara mu ikipe y'igihugu ngo wange kuza cyangwa impamvu ubundi akabara kuba rugusuzugura igihugu ku buryo ubundi akabwira no gusaba imbabazi nuko bitabaye ariko byakagwe kuba kugira ngo bagaruke basabye imbabazi ariko ubwo byarabaye ubwo no gutegereza iyo list y'abarindwi igiye kurwanirwa kirekane umutoza ahindura police yatubwiye ejo ubundi ntagiye kirindi cyari cyashira cyuko tajya koresha abakinnyi nubundi batarebuze kugira icyo bamara mu myitozo aba prefera gukoresha abakinnyi baza ku bibaye mwiza bya 20 bari bubone uko bakina 20 kugira ngo bakine deka niba bakina deka baze kubakinisha apana kugira abakinnyi kubera ko ari abakinnyi b'umurimbo gusa ubwo imyanyirindwi iraza guhatanirwa hano hanze ubwo ino weekend champion ubanza niba umutoza atarahitamo kuko biri kose ntabwo yagera kigira atarahitamo ino weekend bashobora gukomera kurushaho ubwo ndi ntegereze kureba uzafasha Rwanda ni Rafael York ariko naheruka kuri ya match ya Sudan naheruka ya match ya gicuti ya Sudan yakinye match ya za Benin zombi yarazikinye ni muri Benin ndetse n'ikinana n'ahantu Kigali ni ryari yarase penalty naho ngaho kuri Benin kuri Benin nibwo yarase penalty Kigali kwa gatatu wanze kuko ya nyuma ntabwo yakinye ya nyuma twakinye na Senegal ntabwo yakinye ntabwo yakinye ni ya Mozambique ndumva atarahari cyegere yaravunitse niba nibuka neza ya Mozambique ni match za Benin gusa niza heruka numva ni kera amazi iminsi adakina match nawe niba kandi yarazamutse mu kindi kiciro ekoretse ko yigeze kujya n'imvune n'umukino ushize ugiba mumagara kuri match ya Afrika y'Epfo na Zimbabwe yavuze ko yavunitse ameze neza ndabwo twabonye ko ari umukinnyi mwiza ariko ubwo umutoza ni uzamenya uje zaba fitingisha mawe na sahaba ko nibyo mvuga we na sahaba ubwabo bahankanira umwanya none niyo ngeraho Haruna biraza ko ari ibindi cyangwa se mwene nyina muhaji nawe nabonye naho ngo wambgane ni n'umutoza bisa n'ibimugora kuza kugira hasabo ukagira jihadi ukagira nayo ke ugomba kuwakinisha biragorana biragorana cyane biragorana hanyuma se dusoza muri rusange umutoza Frank Priestler n'umutoza mubona mute kwitwara neza kugeza ubu ngubu imbere ya South Africa cyangwa se mu rugendo rwo gushaka tike y'igikombe cy'isi bamwe baragati ni bahabura ni kwakundura muka ikibuga n'ubundi cye cyuzuye nkuko barekaranya abanyasozi abanyafrika yepfo bavuga amazi yari menshi baroni yagendaga nuko bigwaho cyangwa se wa mugani n'umutoza abanyarwanda bakizera gato uyu nguyu ashobora kuzakora ibintu biremere icyo ntemera cyo ni ibintu bibiri cyambere nuko ntakwemera ku kibuga cyageze uruhare na rumwe kugira ngo Rwanda rutsinde ko amazi subwa mbere agwa mu Rwanda nyine mvura igirwa twakira n'amakipe agadutsinda arigega na dutsindiye kuri stade amahoro kivuga nyaga mafoto abanyagana bafotoye menshi cyane banatanga president republic bavuga ko bati ku Rwanda tuzi ko ari igihugu cyiza ni gute mufite ikivuga nk'iki nk'iki kandi gana aradutsinze icyo gitego kimwe ku busa ku mahoro ni kenshi hari gihe Senegal yadutsindiye imvura yaguye hari nyine ntabwo ikibuga ubwabyo cya determine ubika match ariyo na Mamelodi Sundowns mu mvura Mamelodi yarabatsinze ikipe ikomera gutsinda muri zo condition nyine kuko nayo ntabwo ibizitorezamo ntabwo avuga wenda bitanuka nuko abugiye mu barabo wende bahaguye neje basanzwe ba iyo neje ihaba ikagutonda ntago Rwanda n'undi usanzwe ari rwitoriza mu mvura ntago ari wavuga ngo na avantage yego kwiyadapta ariko ikindi rero cy'akabiri sinemera ko nanone imikino ibiri yabihagijwe ngo cyaginge umutoza yaba mibi yaba myiza nkuko yiziza ko ari yaritsinzwe yombi nabwo ntago nari kuba numva ko igihe cyaje kugira ngo umujaginge n'ubu ngubu rero ntabwo igihe cyaje ngo umenye ko ari mwiza cyangwa ari mubi ariko kwere gutsinda ni byiza kumushyigikira uko ari mu nzira nziza yaduhaye inzira yatangiye neza n'uwo mwuka hari igihe ubukenerwa mu ikipe uziko ikipe akenshi usanga zinatsindisha kubera iyo morale gusa kwigirira icyizere no kuba mu mwuka wo gutsinda bishobora gufasha umutoza hari umutoza wari uyu ngo Dugomeze kare ntanga rugero aza mu Rwanda abantu bose baramupingaga bavuga ngo ntazi gutera amakona ngo ntazi iki ariko yururiye ku nsinzi yariyo avuga umutoza ukomeye muri Afrika yose atangira gushakirwa iryo no hino ku isi bogeze ageze mu mutoza ikipe amakipe y'ibihugu kandi ari mu club anakina igikombe cya Afrika yari inginze yabanje kwinginga mukurira mwanga yinginga ryo birangira muzanya abantu batabishaka gutyo nyine nuko ngo none umutoza ntazi nafite
nta nahantu yatoje nta n'ikinana na save afite uko ibigo yatoje rwose dushaka kuvuga ko ari nil ariko byashobora ko yatangirira nga byanashoboka kandi so far ntaga ari bibi niba hari ibintu byamufashije bikomeze bimufashe niba ari akaboko ka federasiyo gakomeze kagiyemo cyo dushaka n'ukomeza muri no mujyi w'insinzi uko abanyarwanda bari bamaze igihe batabona insinzi mu ikipe y'igihugu kandi kuri match ya indi ifite agaciro biramutse tugize nk'amahirwe zira match ebyirizo kwa gatandatu ziranashoboka cyane n'amakipe adakomeye wenda nubwo ziratsindika ziratsindika u Rwanda rugakuramo andi manota ne cyangwa se atandatu siko kaba kabaye wabona match ya Nigeria wagira wabona amavuki baze ni bari amavubuzi uri ko amavubi yatsindaga za Nigeria nubundi izabagira Nigeria iko amavubi yoroshye ariko ko ari mudu bari barimo mudu barimo yatumaga batsinda n'u Rwanda rukina Nigeria hana kuri stade amahoro yarangiye mwaka utaha ko nibwo match zihari wabona wagira ngo amavubi ni Brazil yatsinda rwose kuburyo niyo mibare yatangira kubarwa byose bizaterwa nuko tuzitwara mu kwezi kwa gatandatu niyo mpamvu bagakwiye gushyira imbaraga zishoboka zose kuri zira matches ziratsindika ariko ni matches za boosting morale yabi yabafana yabi yabakinyi nabandi aho ngo urikumva bari gusetira njye kuza kwitabira cyo kwitabira ubutumire babona ngo Rwanda ngo ngura cyawe itsinda hamaze gukinwa matchenye rushobora kujya mu gikombe cyise bahita bamunuka bose bahita baza igikombe cyose tunabafashe tuntiwe n'umutoza wobonote numutoza nangiye mbona ko akeneye gushyigikirwa nibyo amavubu ryo yatsinzemo ntabwo navuga ngo kuri nje byarantunguye ntabwo nakubeshya ni gake cyane ndangiye kurira mu matches z'amavubi agataha yatsinze nibihe two tutaherukaga vuba mu myaka navuga ngo nyuma yo gukina igikombe cy'Afrika mu myaka 20 ishize muri Tunisia nyuma yaho ni gacya amakipe ashobora kuza i Kigali yikandagira kereka mu 2008-2009 gutyo u Rwanda rushobora gutsinda Maroc 3-1 rugatsinda za Mauritania uyu munsi tubona ziri gukina icyo gihe umupira wacu yahise usubira inyuma Blanco tucaka na Constantine ariko nawe yaraje na Constantine yaraje nubwo bahise baduhana muri 2015 ariko ubona ko kuva icyo gihe u Rwanda rwabaye inkuru subira inyuma ku ikipe y'igihugu ariko kuba byibuze noneho dushobora kugukina match ebyiri mu rugo twitwara neza tukayobora itsinda ni ikintu kigaragaza ko hari umwuka mwiza nkuko dukuzi yarabivuze ikintu gikenewe aho ngaho no kugira ngo barebe ngo niki kiri positive byo byonyine kuba gusa aho binatangira icyizere kuba none ikipe cyo gushobora gufata icyumweru ikajya muri Madagascar ikajya gukina imikino ya gicuti bigaragaza ko bwa bushake burahari kwa kumva ko byose bishoboka birahari icyo kizi rero nitucyubakiraho ntakabuza muri Bene muri Lesotho birashobora ku Rwanda rwahabona insinzi kandi noneho nkuko dukuzi yarabivuze ayo manota yadufasha kugira ngo ikipe y'igihugu izagire mu mwaka utaha babakinyi tutashoboraga kubona kubera ko bumva ku Rwanda ari igihugu kiri hasi badashobora gukinira bashobora kubona ko bishoboka abana bo bakabaza bagafatanya n'abandi yego ngayo nguko yama ubwo no kurindira liste nayo cyangwa se abakinnyi bo b'imbere mu gihugu umutoza Frank azahamagara dusoza reka tubibutse imikino nuko ari muri Madagascar ari nk'imikino izabera match ya mbere ni tariki 22 z'uku kwa gatatu u Rwanda ruzakina na Botswana nyuma y'iminsi 3 tariki 25 bakine n'ikipe y'igihugu ya Madagascar ayo makipe 3 yiyongeraho Burundi nabwo bivugwa yuko ibinyamakuru by'u Burundi nabyo biri kwandika yuko umutoza Etienne Ndayiragije azahamagara nawe ekipa z'amarwanda Madagascar kuwa 4 tariki 7 z'uku kwezi kwa gatatu ndumva rero iby'amavubi twaba tubicumbikiye ahangaha ubwo tukazagaruka mu kindi kiganiro n'ibindi bizaba bigezweho icyo gihe iyi ni gihe sport light niko ikiganiro cyitwa uragisanga kuri YouTube channel ya gihe sport ari naho usanga byinshi bitandukanye byavuye ku mikino itandukanye kuri ma stade atandukanye ibyegeranyo ndetse n'utundi tuntu tw'amateka ubufite amatsiko two kumenya mu mikino itandukanye we dukunde udukurikire unasharinge ubisangize n'abandi ikindi nukwiye kwibagirwa gusoma amakuru ku gihe akadomu.com kuko ibindi byose niho bibera kandi y'ubwoko bwose ciao